Izindi nkwakuzi ku rugamba, mbese intwari twirahira. Muri aho gahorana amashyo n'amagana, gahorana inzuri n'amariba, gahore wongera inka mu zindi, gahorana amata ku ruhimbi. Data ati ndaza ngere hino ahangaha mpasanga umugabo w'umutaramyi, ati udahirahira ugira amazinda ugataha udatanze inkuyu, unyemerera unyakirira inkuyu ku inka harimo utwatsi dutatu. Akambere ni umukundo uzatsura urukundo mu miryango, akandi ni umushishije inyambo zizaguma gushisha, akandi ni umuhurura aho abasore banyu babonye abakobwa banyu bacu bazaguma kubahururira. Mukomere mu birori nk'ibi. Mama w'umutahira afite ijwi ryiza azi kwivuga, biragaragara ko ubutoza bwawe ni indakemwa mu mico no mu myifatire. Murakoze cyane mubyeyi, wakunze uko ntarama? Nabikunze. Ntacyo nagusaba ngo ukinyime. Ntacyo. Aravuze ngo ntacyo, ndemba umuherekeza ngeze kwa data. Mfasha. Ndemba. Ayewe utampe ikimasa ku kimasa. Aragaruka se? Yaragaruka ntacyo bitwaye. Aho kugenda kwa data gusa. Mfite ikibazo cy'uko waza kwivunjira. Wamugeza kwa data gusa. Wa mukobwa wahoze ari umuhereza. Wa mukobwa w'umuhereza. Gira gutya, shyiramo. Urakoze cyane. Oya, ubwo ugabanye turuka aho wivuga sha. Ndaje rutwaza rwa mirimo nyiramacumu niyo twaza mu ntambara umuheto wanjye mu rugo utamye umufoye ntayatekera mpamya. Umubyeyi mwiza warambwiye uti kirimo aho utaramye ujye uhakura ikimenyetso. Ntabwo ari uko utanyizera, ahubwo ni uko n'intwari z'u Rwanda iyo zatabaraga zigatabaruka amahoro zazanaga ikimenyetso ko ari abatsinzi. Dore ikimenyetso kigaragaza ko ndi umutaramyi byahamye seka data already. Turagushimiye atari umuntu w'umugabo. Niba ibyo baguhaye inzoga y'abana, indi nzoga y'abagabo sha, uri umugabo rwose. Maze umpondere unkorere mu ruhango uheshe umugisha. Maze we ni umukunzi wanjye mugende kirabasegeka icyo kibindi. Ahirari umugabo atinya inzara mu rugo rwe, inzara igatinya amenyo, amenyo agatinya amabuye, amabuye agatinya inkuba, inkuba igatinya umugano, umugano ugatinya umuriro, umuriro ugatinya amazi, amazi agatinya ifu, ifu igatinya umwuko, umwuko ugatinya umugore, umugore nawe agira icyo atinya rero, atinya ishyari, atinya inkoni, byariya ntuzamuharike. Aho kumwata inshyi mu mata muzamuhata inshyi ushya amata magume gutemba itoto. Gutembashya ubugabaniye ahangaha. Uwo uramperekeza ugeze hirya uragaruka. Hanyuma sha ubwire barumuna bawe bajye mu nka wugume mu gitaramo winywera inzoga sha. Urakoze urakagira Imana zikamugwiza rukaza n'Imana zimuri mu rugo rw'umutima kunyabwatina itashye imbere y'amariza nimwe y'amari kuruta amashyi y'ibihogo. Yamara kujya mu rugo inyange igatangaza amaso ukayatereza rugora imisatsi amaze mu kuyagira muri batemba amaribori. Mubyeyi rw'umugoroba ya indi ikundwa n'umugore ngo yarungiye umugabo nta rungu bagirana. Nkorera kuri inkoni rero unyifurize gucyura amashyo maze mvuge nti hirwa magana mubyeyi. Yego wanabimenye yuko njya no kugasabisha urwuya aka kabereye ba mutima w'urugo. Urakoze urakagira Imana rero maze ubutumwa bampaye bambwiye bati ntuzange gutanga inka, inkora yitanga ntigende igakomeza ugatunga n'umwana wa kazituza. Maze rero mutahira mwiza wanyemerera umunota umwe. Buriya Hirari yari databuja, none ubwo yabaye umugabo ishyo bamugabiye nanjye bamungabiye umutahi nari umutahira waryo. Maze yambwiye ati rero nk'umushakashatsi n'umuvumbuzi nutagira icyo uvuga muri igitaramo ndakunyaga. Maze kuvuga amazina y'inka rero reka mubwire ubushakashatsi umunota umwe nakoze ubwo yantumye. Maze Hirari ubutumwa mbonye rero buturutse hakurya y'amahanga bati ubukwe ni mpuzamahanga. Ku binyobwa byose mubona hano handitseho ubwo butumwa. Baje mu rurimi rero rw'igifaransa ariko ndarusemura mu kinyarwanda. Harimo inyuguti ya F iravuga iti faites attention de toucher à l'autre fille sans permission de moi. Birabujijwe kongera gufata ku rutugu. Umukobwa utansabye uruhushya. Iyi aragira iti agréez mon amour, oubliez les autres filles. Akira urukundo rwanjye utwibagiza abandi bakobwa. Iyi na ati nos parents sont encore effacés nous dans le de mutuelle. Ababyeyi bacu badusibye kuri mituweli za buri njye nawe. Iyi ta iragira iti trésorier de notre maison, c'est moi et toi seulement. Umucungamutungo w'urugo rwacu ni njye nawe, abandi bazaza ari kwivanga. Ah, iragira iti avant tout le monde, je te donne mon cœur, ni quitter, ni sortir, ni abandonner. Ati ntabwo umutima wanjye mu ruhame rwa bose, sinzatandukana nawe, sinzatongana, tuzabana akaramata. Maze mubyeyi, emerera ujye mu rugamba. Murakoze cyane, reka dushime bashyitsi beza. Rero njye mururi imbere yanyu ndi Cyilima Buhungiro wa Bumbaniro bitanihira wa Rurumba wa Rusera wa Karuguga, ndi mudatengwa batanaze mu gitaramo bataramiga badatana batuje badatengwana batete utetera ku rugamba rw'ubutarama, sinduhunga batabaraho nataramiye nta rungu, ndi umutari udatonesha inyambo z'iwacu ziravumera, ngiraho nataramiye kwihanika nahacira imigari 100 baragiye 100 ntibanyijana ibwana cyangwa no mu Buganza mpagura umuhoga abasaza bangabira amashyo mwe mwabura icyo mungabira. Muhogwe n'umuburera burera abana naho nahagororeye imbavu abagome bw'imyato batigore mbuye uruti rubereye intore akenye inkinda asubetse ibikubwe icumu n'umugara bikandanga, ni intore itari intoragura amayugi, nitwa Cyilima Buhungiro. Ninjye rero muza kubana nk'umusangiza biganiro muri iki gitaramo, munyakire bamwe. Mubyeyi mwiza, ndabashimira cyane ko mwashimye kandi uzahagarara hino ahangaha muri iyi mbuga ngari huza sangwe na sango, mukampa uburenganzira bwakira abo tungana. Ni ukuri nabakiriye neza kandi baranezerewe, ariko mwarambwiye ngo ab'imvi zabayoriye nzababaharire mubiyakirire. Mu Kinyarwanda baravuga ngo imfura na se barangana, undi nawe akaza akabivuguruza akavuga ngo nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi. Munyemerere maze mujye ngabwa mutwakirire bamwe munganye ibigwi. Murakaza.